Muraho neza, nongeye kubakira kuri YouTube channel yanjye. Harashize iminsi myinshi. Muri iyi minsi rero irangiza umwaka, tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gutegura ikirugu. Murabona ko ari cyiza mu rugo iwawe, utabanje kujya guterura bimwe biba bikoze, ahubwo ukagura utuntu dutandukanye ukaza ukakikorera iwawe mu rugo. Ibi ngibi icyo bifasha, bituma ukora ikirugu size ushaka kandi ntibiguhende nk'uko wajya kukigura kingana n'uko wagikoze kingana ko bihenze. Aha rero ni ibikoresho bitandukanye tuza gukoresha, byose nabiguze muri Tedemire. Harimo imitako, harimo genda akora ikirugu cy'umweru, iri ni itara ryo kuza kugenda nshyiraho. Tuno two ku ruhande ni two kwambara mu mutwe, ngira ngo muratuza benshi abantu bakunda gukora kwizihiza Noheli. Rero ibi ni byo bikoresho tuza gukoresha, tuza dukora ikirugu, byose bikaba narabikuye muri Tedemi, apart y'ibindi wenda tuza gukenera ku ruhande. Ibindi bintu tuza gukoresha rero ni utubaho, ni poubelle, ni base n'utundi tuntu two kuzirikisha tuba turi hasi, ngira ngo muratubona ukuntu tuza kubigenza. Ari base iradufasha kugira ngo tuze kubona ukuntu dushyiramo akari agapoubelle hejuru tuze kuzirika, kuko twashakaga ikirugu kinini twakoresheje ibase tubona kakwegerana cyane. Rero dutekereza gushyiramo poubelle tuyishyira hejuru kugira ngo ize gutuma byikarita kibe kigari, kuko ibase ari ngufiya kandi nimba twari dufite ari ndende washyiragaho ukabona nyine n'akantu karekare kananutse, kandi twashaka ikirugu kigari kibyibushye. Ubwo wowe wakora bitewe n'icyo ushaka. Ushobora gufata akapoubelle akagashyira hasi ugahita uzamuraho utubaho tugufi ugakora akarugu gatoya. Twebwe twari dufite imbaho ndende cyane, dushaka ikirugu kirekire kandi kibyibushye. Rero twashyize iyo base, nicyo yadufashije, ariko byarangiye nyine dukoresheje ino poubelle gusa, kuko twayifashe dushyira hejuru turazirika, no hejuru turapfundika. Urumva hasi cyahise kiyekarita kiruta ibase. Birangira rero dukoresheje ibase tuyikuyemo, ngira ngo murabibona ko hejuru tuzirika, hasi biragenda biba bigari kurushaho bikaruta ibase. Rero niko twabigenje, turabikora turangije ibase tuyikuramo. Ngira ngo murabibona ko ahangaha ibase twarangije kuyikuramo, hasi cyabaye kigari cyane cyarusa ibase, none ni na kirekire, ni ikirugu cyiza cyane, ngira ngo muraza kukibona kirangiye. Ikindi rero twaje gukurikizaho ni twari dufite akabaho kacu, ariko ni rectangle kandi kiri kumva kigomba kuba kiri cercle kugira ngo kibe cyiza. Twafatishijeho kugira ngo kitajya kimuvinga mu mpande ebyiri, ahandi dushyiramo kano gatapi turakurura kugira ngo, kuko urumva dufite agatapi gatoya n'akari kabone rectangle ntabwo bikwiraho, ako twakuri kugira ngo noneho impande zose zingane. Uvuga ngo hari atari agatapi turahashyira inyuma, hano hari agatapi yaze kuba hari imbere kugira ngo kize gusa neza. Nyuma y'ibi ngibi rero ikiza gukurikiraho ni ukuza gufata noneho twa tuntu twacu tukagenda tugira gute tuzengurutsaho. Aha rero shankuye n'ibibazo, utuntu naguze tubaye dukeya, murabona ko hatarangiye, ntabwo nashoboye gupimiranya kuko nongereye icyo hasi ikirugu cyakomeje kuba kinini, none utuntu naguze tubaye dukeya tw'umweru. Ubwo birasaba ko usubira he muri Tedemi gushaka utundi, ariko ntabwo byatuma tudakomeza gukora ibindi. Tugiye kuba dukora akadekorasiyo kuri ibi ngibi and then nze kuza gushaka ibindi. Aha rero naguze akantu kamwe k'icyatsi n'aka ngaka ka gold kugira ngo nze kugenda nshyire inyuma dutake nyine hagira akandi ka look. Aha hejuru rero kano gafasheho ni inyenyeri, nayo nayikuye muri Tedemi, ziba zihari. Ubwo nyuma y'ibi ngibi tugiye kugenda dushyiraho, ngiye kubanza twayifatishaho na scotch. Nibirangira turaza gushyiraho indi mitako yindi itandukanye imwe naberetse tugitangira. Hasigaye hariya hatuzuye, ndaza kuza gushaka umwanya nzi gushaka utundi tuntu, nimara kudushyiraho cyuzuye ndaza kubereka final product ukuntu cyaje kumera, muraza kukibona. Ngira ngo tunatangira nakibanjijeho mwakibonye, aka ni akari gaciyemo, ntabwo nabashije gupimiranya ngo menye ngo nkeneye utuntu tungahe, ariko hano nanakoresheje naguze 9, utuntu 9, utuntu tw'umweru, ak'icyatsi kamwe na kariya ka gold kamwe na mini ka silver kamwe. Ubwo rero tubaye dukeya, ndaza kongeraho utundi. I think ndaza kugura utundi nka 5 tw'umweru, wenda n'akandi k'icyatsi cyangwa 2. Ndumva ari ibyo ngibyo ndibuze kugura kugira ngo bize kurangiza. Aha ngaha rero inyenyeri imaze kujyaho, asigaye tugiye kongeraho twa tuntu tundi dutandukanye twa dutako mwagiye mubona twaguze ku ruhande. Aha rero tugiye gushyiraho ka gatara kazengurutseho hose kugira ngo tuze kagenda nyine gatuma ikirugu cyacu gishaninga. Murabizi ko itara ari ngombwa, ni urumuri. Rero uragenda uzengurutsaho utu dutara two mu tudomo turimo, ugura bitewe n'aka ushaka muri metero. Aka gafite metero 20, hari n'utuba dufite metero 10, tugiye tugira ibiciro bitandukanye. Rero kano ni 20 metre. Turagenda tuzengurutsa hose kuva hasi kugera hejuru kugira ngo ikirugu cyacu kize kuza gushayininga, kize kuza kwaka nyine ku buryo nibona ko gishayininga. So reka niturangiza ndaza kubereka uko bimeze byose byarangiye. So hano nkuko mubibona rero ikirugu cyacu cyarangiye, urabona ko cyaka neza. Turiya dutara nagiye kubabwira ko kariya gatara kaba gafite utubuto, uragenda ukanda ukagira amatara akagenda yaka bitandukanye. Yego rero urabona ko kimeze neza, kiratatse neza, kirimo ibintu byose, kirasa neza cyane. Iki ngiki rero uko ukibona kireshya gutya ugereranyije no kukigura muri TDM, ntekereza ko wabonamo difference nini cyane. Ikingana gutya muri TDM kirahenze bya hatari, ndagira ngo wenda abantu bazanyuremo barebe, birahenze cyane kandi ntawe bitandukaniye wakikoreye mu rugo ugakora icyo ushaka, kuko tuno kugura kuri detail birahendutse ugereranyije no kujya kugifata ngo kigure. So mwakoze cyane rero gukurikirana ino video, ndizera mwese muza gutaka mu rugo hakaza kuba hasa neza, tukazihiza Noheli n'umwaka mushya muhire mu rugo hakeye. Murakoze cyane, thank you for watching. Imana ikomeze ibarinde, ndabakunda cyane. Bye.